Reka mbasuhuze mwebwe mukurikiye Ihumure Online TV. Uyu mwanya i Nyamirambo ahitwa kuri Tapis Rouge nibwo habereye impanuka ikomeye ya ambasade moto ndetse n'imodoka y'ivatiri y'umukara. Ubwo ambasade yaturukaga mu gisate cy'imodoka ziturutse Nyabugogo, ivatiri izamuka isa nk'iturutse kuri RP, bicakirana bigeze mu mahuriro y'umuhanda umuriro uraka. Icyari kibabaje ni uko uyu mumotari yari ahetse umudamu ndetse n'umwana, imodoka irabakubita kugeza ubwo umushoferi yagerageje guhunga umumotari birananirana, birangira umumotari bamukubise baturutse inyuma bitewe n'aho yerekezaga. Aratumbagira, imodoka iva nka hano iragenda irikuba ishyika ruguru iriya. Urabona aho ambulance iri, niho uwari wakoze impanuka yari, ndetse ni naho imodoka yagonze uyu mumotari nayo iri inyuma ya ambulance epfo iriya. Ariko dushima Imana kuko ku Ihumure Online TV tuba twahababereye ngo tubagezeho inkuru zitandukanye. Nkwibutse wowe utari wiyandikisha ku muryango mugari, iyandikishe nonaha kugira ngo ujye umenya akantu ku kandi. Ubutabazi bw'ibanze bwahageze kuko uyu mumotari yari ahetse umubyeyi n'umwana, ubona ko bisa nkaho bikaze, bahita batwara umumotari n'umwana kuko uyu mumotari yacitse akaguru ariko ntabwo katanye, kasadutse ku buryo biteye ubwoba. Ariko Imana yonyine niyo yo kumurinda ndetse ikamworohereza ububabare yahuye nabwo muri iyi mpanuka. Umubyeyi nawe biragaragara ko aho yari asigaye bahise bazana indi ambulance ya kabiri yo kugira ngo imutware kuko itari kubasha kubatwara bombi ari imwe. Nibwo rero ubwo twari tukimara kwegera aha impanuka yabereye, tugenda twumva amagambo amwe n'amwe y'abantu bakurikije uko babibonye, abandi bakavuga ukundi, ariko tujya tuvuga ngo ntawe urusimbuka rwamubonye. Umunsi wawe wageze, watwara neza watwara nabi ntaho wagera. Isaha yawe iyo yageze uragenda byanga byakunda. Ariko dushima Imana ko nta n'umwe wavuyemo umwuka, bose baracyari bazima, ariko umudamu nawe yangiritse cyane cyane mu mugongo, ariko Imana ikomeze ibafashe kandi barinde bakomeze kubaho amahoro.